TV. Hello guys, it's me again Vinkanko Bisanzwe. Tigana niki this talk kuri on TTV. Guys, uyu munsi tugiye kuganira nkuko mubona ndi kumwe n'umwana hano tugiye kuganira ese ni gute umwana ashobora kudindira umuntu uza mu mpano yiwe bigatuma atagera ku cyo ashaka ababyeyi cyangwa se mu rundi ruhande bashaka kumudindiza ariko atagera wowe ku kintu ashaka bamuhitiramo ikintu agomba gukora. Nkuko mubibona rero ndi kumwe n'umwana agiye kutuganiriza ese we abyumva gute cyangwa se yabyitwara mute kuba afite Imana ariko adafite ubushobozi bwo kuyigeraho cyangwa adafite nyine uburyo yabinyuzamo kubera ko wenda nko mu rugo ntago baramubangamira ntago bamutega amatwi ngo bumve iyo Mana afite bo baba bumva ko igihe cyose bagomba gukora ibyo bo bashaka. Uyu munsi rero ndi kumwe n'umwana witwa nde? Ndayishimiye Sada. Ufite imyaka ingahe? 15. Imyaka 15. Wifuza gukora iki cyangwa ejo hazaza wawe uba wumva wabiki? Ndumva numva nahinga, nkorora, nkanubaka. Ukanubaka? Ibyo bintu se mu rugo murabikora cyangwa muroroye cyangwa mufite amasambu, ibintu nk'ibyo ngibyo? Ni amasambu dufite. Ariko murore ibyo ari byo byose mu rugo hari amatungo runaka. Nawe ubumva ariyo business wakora. Urumva se wabikora nk'akazi cyangwa nuko ubibona mu rugo biba bihari? Nabikora nk'akazi ariko no mu rugo hari igihe barambwiye ngo bazangenera. Ariko mu gihe cyo kungenera nanjye nzaba nshakisha ibyanjye. Waba ushakisha ibyawe. Aka kanya se baguhaye wenda nk'amafaranga runaka bakakubwira ngo ku myaka yawe ufite nona bakakubwira ngo ugiye gushinga iyo business wumve kurimo iyo mpano wifitemo nyine yo gukora ibyo ngibyo aka kanya wabyitwaramo ute? Nabishakisha nkabikora neza amafaranga bayama ngenda mu isoko nkaguramo ibyo nateganyaga kuzakora. Ubwo se ku myaka yawe 15 wambwiye si wambwiye? Ubwo ngubwo ntago byatuma ujye kure y'ishuri. Wiga mu wa kangahe? Niga mu wa gatatu. Ibaze ko wiga mu wa gatatu ariko ukaba ufite iyo mind imeze gutyo ukumva ko wakorora ukumva ko nyine wajya muri business nk'iyo ngiyo ku myaka yawe 15. Njye ndumva ko wenda bishobora kuba imbogamizi ku ruhande rumwe kuko uriga urikumva wowe se bakubwiye ngo njye kukubaza akabazo. Bakubwiye ngo ukomeze kwiga cyangwa ujye muri iyo business ako kanya wahitamo iki? Nahitamo gukomeza mwiga. Ugakomeza kwiga. Uyu mwana tubije neza cyane. Utize nta kintu nta bumenyi ufite mu mutwe ushobora kwiga wenda amasomo asanzwe ushobora kujya mu myuga ariko still ukumva ko wize. Uyu mwana yaransubije neza. Abandi ashobora kuhita akubwira ati kwiga se bimaze iki? Akahita akubwira ngo kwiga njye ndabona nta kintu bimaze nahita nigira muri iyo business kuko niyo nshaka. Ku myaka 15 rero sinumva ukuntu ako kanya wahita wumva ko ugiye kujya muri iyo business nta bumenyi bwo hanze ufite nta bumenyi bwo mu ishuri ufite ndakeka byakugora cyane. Ugomba kwiga kugira ngo ugere muri iyo business ushaka gukora. Nkawe rero ufite iyo mind imeze gutyo ufite ibyo bitekerezo bimeze gutyo ko wabanza ukiga maze ukagera kuri iyo business ushaka gukora. None se mu rugo ibyo bintu bagusezeranyije usumbwiye ko bagusezeranyije kubigushingira cyangwa bakaguha ayo matungo? Urabizi neza ko bayaguha se? Barabimbwiye ko bazabimba. Barabikubwiye ko bazabiguha? None se wowe aka kanya urikumva ko iyo business wenda uzayijyamo nyine wasoje kwiga uzayijyamo wasoje kwiga cyangwa nanone andi kukubeshye? Nzayijyamo nashoje kwiga. Wasoje kwiga? Wumva uzagarukira nko mu wa kangahe? Nko mu wa gatatu, nko mu wa kabiri. Mu wa kabiri segonderi? Sini ya nyine niyo segonderi. Kubera iki se ugomba kugarukira mu wa kabiri? Nuko nyine hari aho bigera ibintu bikagucanga. Oya ntabwo, kuki se wumva byagucanga? Ngewe isanzure umbwire kubera iki ibyo bintu bigomba kugucanga kandi ufite bwa bumenyi bwo kumva ko ugomba kubanza gusoza amashuri. Naho hari igihe mbona atazahagera bitewe n'ukuntu mu rugo baba n'ubushobozi
n'ubushobozi tudafite kandi urabizi yuko iyo ugiye kwimukira uwa mbere si niyo bagusaba ibintu byinshi kandi mu rugo ibyo bintu tukaba bimwe nabyo dufite wowe ariko wumva ko ubwo bushobozi buhari ubona ko buhari wakomeza ukiga pa gusoje amashuri yawe urumva ko uyu mwana afite imbogamizi yuko afite n'ubwoba bw'uko ashobora kutazasoza aya mashuri bitewe n'imibereho bitewe n'ubuzima buri hano hanze afite ibitekerezo ariko ntago aka kanya yabijyamo kuko afite ubwoba ko adazasoza kwiga ahubwo akahita ajya muri iyo business ashaka kujyamo aha ngaha turi ni Kiramuruzi ni kuri gare ya Kiramuruzi aha hantu ukunda kuhatemberera ndahatemberera rwose uhazi iki hano hantu hano hantu ikintu maziho nuko hari igihe nyine habera umupira n'ibindi bisanzwe wese ukunda gukina football ukunda gukina umupira iyi turawukina murawukina nabande nabandi bana nabo bose twatiri kumwe turawukinana ahangaha kose nabuza abana nge n'abana benshi ndimo kuhabona aka gace uko biri kose bishobora kuba n'abana bakunze kuba mu muhanda ese wowe baba hari ariko barakwangira ntago baza ntago baza kubera iki batinya kuza ku muhanda ntago baba hari barahaza ku muhanda ariko ntago batinya kubegera wowe urumva wabwira iki umwana uba ku muhanda namubwira yuko tugombera kubumvira abadushaka tukumva ibyo batubwira tukumva nyine ibyo batubwira nimba hari n'ibindi bagiye kudukoresha tukabasaba yuko babisaba mu rugo iwacu abana rero badafite n'aho hantu bajya gusabirwa ko bajya mu bikorwa runaka umwana wo mu muhanda kenshi ntago aba afite abo babyeyi cyangwa iki abenshi na benshi usanga baravuye nka za Kigali baraje bariziye nk'inaha baravuye mbese mu mirenge itandukanye uba wumva se umwana w'i Kigali cyangwa wo mu mujyi nk'uko ubivuze uba wumva abayeho ubuhe buzima ni ubuzima nyine bwo kurara mu biraro noya ndi kuvuga wa mwana w'i Kigali ufite ababyeyi uba muri ya nzu ya hatari nawe wumva ukavuga uti iyi nzu nyigiyemo byaba bibaye nyine ni ukubana n'ababyeyi be akagira ibyo bamubwiye akabyumvira akabatega amatwi akabumvira neza ibyo bamubwiye nabo ibyo abasabye bakabimukorera ubwo buzima se wifuza kugira i Kigali cyangwa wifuza kuba waba mu mujyi nawe mu mujyi sinifuza kuhaba kandi nabwo mbonye uwo tubanayo ntabwo nahaba njyenyine nawe mfite tubanayo oya ugomba kubana n'ababyeyi birumvikana aka kanya wambwiye ko mu rugo hari amikoro makeya hari ubushobozi bukeya noneho ubu ngubu bakuvanye hano Kiramuruzi bakagutereka wenda tuvuge za Kigali nko mu mujyi ahantu runaka nashatse kuvuga n'umuryango wawe byagenda bite wabyishimira cyangwa ahangaha haraguhagije ahubwo ahahinduka amikoro nabyishimira neza cyane ahubwo nkabisabira n'Imana yabikoze akabisabira n'Imana ukunda gusenga gusenga byo turasenga n'ubu ngubu dufite umwana ugiye gukomezwa ejo wese warakomejwe oya ndimo ejo ndi nibabatizwa nibwo nzajya kwiga wowe se ugiye gukomezwa cyangwa utarakomezwa cyangwa ni mu rugo babiguhatiye oya mu rugo nyine nabo hari igihe nyine mu rugo barabiguhatira ukajyayo ariko hari ababyeyi baba batashaka kunajyayo kubera iki se wowe utumva ubishaka kuki utababwira uti njye ntago nshaka iki ukabahitishamo cyangwa we bakaguhitishamo ukavuga uti njye ndashaka kugendera muri ibi ngibi ukababwira icyo ushaka nabo bakakubwira icyo ushaka kuki ugomba kujya aho ngaho ari uko baguhati kujyayo rwose kwiga ntago babimatira ahubwo nanjye ndabishaka cyane ko babivuga nanjye niko mbishaka nanjye nkiga nkazakoresha nyine ikirori cyiza mu rugo abantu nkabanezeza ngaho tumira abo bana mwigana cyangwa bo muri karitsiye ubabwire ko uzakomeza nzabatumira bamwe na bamwe hari n'abo duturanye nzatumira hari na bamwe agomba kuzatumira cyangwa azatumira urumva ko uyu mwana afite ibitekerezo afite ibintu byinshi ashaka kugeraho afite
ahantu henshi ashaka kugera muri we ariko urumva ko hari ikintu cy'amikoro kandi abana nk'uko uyu mwana yabivuze ufite ibitekerezo ufite impano ariko banza wige utegereze igihe cyawe numara kwiga ibintu ufite ubumenyi ntekereza ko ibintu byinshi bigenda bisa nkaho bigusanga kuko muri iyi si cyangwa muri iki gihe uyu ufite ubumenyi abantu baza bagusanga abantu barizana ni nk'uko iyo ukize abantu barizana ariko ukennye nta bantu abantu bababura sibyo ntago baza rwose bwira abana rero bige cyangwa gira ikintu ubwira abana badashaka kwiga rwose nabo ndabashimira nibiga tuzigana bamwe na bamwe hari nabo twigana tuba dutahana bamwe tukigana muri ayo masomo gutyo ibintu bikagenda urakoze wakoze kunganiriza guys rero ikiganiro cya Kids Talk twari turi kuganira n'umwana hano Kiramurozi yakoze kutuganiriza abana mugerageze mwige kandi mukuze nizo mana mufite ibintu byose biruzuzanya ufite ubumenyi ibintu byinshi birizana kuko abantu baba bakeneye abantu bafite ubumenyi sibyo yego wakoze urakoze imana yego Be last door, be last door, be last door. On TTV.